agumye kudutera igipindi cinshi cyagiye tukiri mu gipindi nza ko tuje kureba tubona batugose abasirikare cyangwa n'abantu nyine kibanze n'abantu tutazi bakibande mbona ko amuhagarara hejuru bamufatira himbunde sanuguye mu kantu ndikanga cyane njye sinavuze kuko nagumye kubatumbira cyane yego naje kureba nsanga bari kunkurura hasi mpamvuze induru anahubwo nsubiye inyuma barashitse noneho mama bamaze kubona ko hari abagizi ba nabi bavuze induru nshaka kwigwanaho kugira ngo singende ngafata ibyatsi bakankurura nuko ndavuga ati noneho kujya baba bankurura ndangiza musaza wanje hepfo baramufite bamuhambiriye ariko namwe ngo mavuze induru cyane noneho wari umufite aravuga abwira uwari umufite ngo ese uwo wavuze induru murakomeza mujyane nimurase tugende hahise yanzamo indirimbo maze kubyakira kuko nako mbona ubwo wenda nsibye nsimbye runo rupfu rwo kuvuga ngo tiba turasiya ntidupfuye ndavuga ngo kubera ko umwana w'umukobwa murabyumva ndavuga ati nanone biracaguye ariko hanzamo indirimbo baratugenda buraca ubwo ni mwembi gusa bahise bashorera yego turara tugenda buraca mu gitondo ijoro ryose yego bwarakeye mu gitondo nko mu masaa mbiri baratubwira ngo turashitse ariko harantu ku musozi hatari inzu mwerekeje muzamuka imisozi cyangwa mwahaye ikibaya cyose cya pulene hari abantu bari kubambaza bakameze ngo isi kunywa nkawe nguko ngo warigiye ngo urumarira iminsi yose ngo koko ngo umwana w'umukobwa ndahagiye ati ibyo ntabwo mwabyumva kubera ko turi abanyamubiri ariko hari imana irenze abanyamubiri ivuga ati ndananiwe ntabwo nkigiye umwe wari inyuma yaje aravuga ntabwo tugusiga uri muzima tugiye kukurasa turasiga tukwishe tubone kugenda yes tubanje kubasuhuza mwese inshuti z'urubunga tv mwongoye kandi kudukurikirana kuri uno munsi mudahwema kudushigikira no gukurikirana ibikorwa byose by'urubunga tv uyu ni wa mwanya rero mwiza w'ibiganiro dukunda kubagezaho umunsi ku wundi kuko ni bimwe mu ntego twiyemeje kandi tunabashimira ko mukomeje kudushigikira no gukurikirana ibikorwa by'urubunga tv hanyuma rero nk'uko abantu benshi bagiye babidusaba batubwira ngo uyu muntu nyabura mu dushakire atugezeho aya makuru ku burambuye twagiriwe amahirwe rero nk'uko mubibona imbere ya za kamera umutumirwa wacu twamuzanye agiye kudusangiza rero byinshi ubuhamya bukomeye cyane rero ndabararika kugira ngo tuze kubana kugira ngo muze gukurikirana ubuhamya tubanje rero kumuha akazi urakaze neza mushiki wacu yegereza mikoro wumve ko wisanzura hano urubunga uraruzi yego niki cyane wibuka mu rubunga cyane urubunga ni inzu ikiranu idafite ibisika niki cyakorerwamo cyane urubunga twarutaramiragamo tukagwinjiriramo nta n'ibiganiro nishimwe bigeze akoshanyiriza hajya tugiye gukoshanya ariko urubunga afurero gabo imitsima yose y'umuhana yageze abayijyana mu rubunga abagabo bakajya kuriramo urubunga na hano nawe ni uko tubwiramo ibiganiro tubwiramo iyobokamana tubwiramo ibintu byinshi kandi byiza turakwakira rero kuri kameza urubunga tv murakoze cyane umeze neza tumeze neza ndabona ufite ka fresheri Nairobi wayakiriye neza cyangwa ibindi yakwakiriye neza ninde wakiriye undi ni wowe na Nairobi yanyakiriye twishimiye rero kubana nawe muri iki kiganiro nk'uko bisanzwe rero turagira ngo ubanze wibwire abadukurikiranye babashe kumenya ninde tuganira hanyuma tuze gutangira ikiganiro cyacu
Murakoze cyane. Je banyita Nyamwiza Denise. Urihanganijwe uyo nkugyongera buke. Abanyita Nyamwiza Denise. Yego. Ndumusinzira w'umubabara. Papa yarashaje yitwaga Yakobo Rutambuka. Yego. Wandatinya. Ndumwishwa w'abatware. Asanze. Bo mu nzu y'abavire. Yego. Imuhira akaba hehe. Ubu dusigaye tugira imuhira henshi. Niko bimeze. Ruguru iwacu ni mu bijombo. Kuri Mutara. Mijombo kuri Mutara. Ariko nyine dusigaye dutuye mu Bugande Imbarara. Byiza cyane. Yego, abantu basigaye bagira imuhira henshi, hari imuhira tuvuka, hakaba n'imuhira twahungiye. Yego. Uracagira n'ahandi wenda nko kukeraga n'aha Nairobi n'imuhira. Nje gusanze mu rugo. Ni mu kazi. Nabyo ni byiza cyane. Turakwakiriye cyane kandi wumve ko uhawe ikaze rwose, tuze kuganira ubohotse n'umutima mwiza nta kibazo. Hanyuma rero nkuko dusanzwe tubibwira abantu umunsi kundi tugira ijambo rivuga riti ibikorwa byose cyangwa se amajambo cyangwa se ijambo uvuga cyangwa ibikorwa ukora byaba byiza cyangwa byaba bibi n'imbuto uri kubiba ejo n'ejo bundi uzayisarura cyangwa se abazagukomoka bazayisarura. Igikorwa cyiza cyose n'imbuto biba, igikorwa kibi n'imbuto biba. Hitamo rero icyo ugomba kubiba kugira ngo abawe nawe ubwabo uzasarure. Hanyuma mushiki wacu rero nkuko abantu benshi bagiye babidusaba, twabonye ubuhamya bwawe, twamenye amakuru yawe kandi tubanje no kuguha pole cyane. Ni ubuhamya ariko kandi bubabaje, abantu baraza kubyihanganira kandi nanone nyine nawe turagukomeje kugira ngo uze kubivuga wumva ukomeye umeze neza. Ubushize rero twabonye ubivuga, abantu baratubwira ati nyabona tugende tugushake ubabwire neza mu buryo burambuye. Hanyuma rero watubwira inkuru cyangwa se ayo makuru mabi yakubayeho cyangwa ibi bintu byakubayeho uri hehe? Murakoze cyane. Kuko uvuye kubivuga nyine twese turihangana kugira ngo twakire iyo nkuru. Kandi nyine n'abadukurikiranye babitegere. Ni ubuhamya tugiye gutanga. Yego. Buze kubafasha nyine cyane. Ibico bubafasha. Twese bidufashe kugira ngo tugume twaguke dutekereze Imana cyane. Yego, wenda nguce no mu ijambo ubuhamya. Iyo tuvuga ubuhamya cyangwa se tutumira umutumirwa wacu kugira ngo tugeze ubuhamya, intego si ukwiratana ubwo buhamya, ahubwo ni ubutumwa buba bukubiye muri ubwo buhamya. Ubwo butumwa rero muze kubutegera, ijambo ni ryawe. Yego, murakoze cyane. Habayeho mu 2023. Yego. Twari dutuye muri Plene aho bita ku Bwegera. Aho ni muri Congo. Muri Congo. Congo ni igihugu cyiza dukunda cyane. Ariko nyine kubera ko hari abagizi ba nabi bagatuma tukivamo kandi wenda tutabishaka. Ari igihugu twari twishimiye kubamo. Muri Plene twari tuhatuye igihe kitari gito. Kandi twari tuhamereye neza. Hari hameze neza. Yego. Hari amata menshi. Hari n'ibigori byinshi wahinze areza nk'uko abyifuza. Rero tuhatuye. Wenda utarabivaho, ubuzima bwo muri Plene n'ubuzima bwo mu bijombi wanyu buhuriye cyangwa butandukaniye? Aho butandukaniye urabona ahantu hari umuhanda biba byoroshye. Iriya ruguru nyine biza bisa nk'aho bikomeyeho kubera ko ari imirimo myinshi yo gukoresha amaboko. Yego. Gusa n'ibiremereye. Ako naho ni heza mu bijombo. Ni heza cyane, ni ku ivuko niho twakuriye. Haratureze. Yego. Ubwo ari muri Plene naho ni heza, ikintu navuga cyane, harera cyane kuruta hariya twari dutuye. Ikindi nyine hakaba ku muhanda, urabyumva. Mbese haroroshe, ibihingwa bikagenda, habaye amata akaba yobona n'isoko. Ibyo birumvikana rwose. Yego, waruvuze uti? Habayeho tuhatuye,
Mzee wacu yaramaze gutabaruka. Pole. Noneho umusaza wanjye yaraje kudusura. Iwe atuye ruguru. Aje kudusura kubera ko twabuze umubyeyi. Hahita haza gitero tutari twiteguye, tutari tuzaho gituruka. Baraza badusanga mu rugo. Hari ninjoro, hari ku manywa. Hari ninjoro. Hari nijoro twari ko dutekana nicaye hanze. N'ahantu hashushe cyane. Yego. Kunze kwicara hanze. Kubera ko nyina mu mazu haba hari ubushuhe bwinshi. Yego. Nicaye hanze ndi guteka mama wanjye na muramukazi wanjye. Ngire ngo barabyumva nyine muramukazi wanjye. Umugore wa musaza wanjye. Twari twicaranye aho ngaho. Ariko mama ari mu gikoni ari guteka. Naje nari gutekera hanze. Yego. Umusaza wanjye anyicaye iruhande, ni umuntu ugira story nyinshi azasetsa cyane. Agumye kudutera igipindi cyinshi. Cyagiye tukiri mu gipindi nza ko tuje kureba tubona batugose. Abasirikare cyangwa ni abantu nyine kibanze? Ni abantu tutazi ba kibanze. Ari benshi? Bari benshi. Ubwo aho mu rugo hageze abantu ngira ngo ni icyenda. Ariko bose naje gusanga ari umubare w'abantu icumi n'umwe. Noneho tubona kera batugose. Jose nabonye baturutse inyuma yanje. Nabonye abahagaze baturutse inyuma ya musaza wanje. Baraza mbona ko bamuhagarara hejuru bamufatiraho imbunde. Sa n'uguye mu kantu ndikanga cyane. Njye sinavuze kuko nagumye kubatumbira cyane. Yego. Noneho mama wari mu gikoni na muramukazi wanjye ahita ahaguruka asanga mama mu gikoni. Babona nyine ko ari abagize ba nabi. Bahagurutsa musaza wanjye ngo aravuga, bavugaga ururimi rw'Igiswahili. Arambwira ngo nahaguruke, arahaguruka, mwabwira iwabo ngo naza n'umugozi. Ahita bamuhambira, bamuhagurukije. Ubwenge bwahise ndangobushira, sinamenye uko bigenze. Je ntabwo namenye uko nahagurutse aho ngaho. Yego. Naje kureba nsanga bari kunkurura hasi, mpamvuze induru. Ntabwo nsubiye inyuma. Barashitse. Noneho mama bamaze kubona ko hari abagizi ba nabi bavuze induru. Bavuze induru. Hari mu gipangu cyangwa ni inzu irukwayo? Hari mu gipangu. Zari inzu zigiye nyine zi. Musa n'abitaruriye abandi? Ariko twari duturanye n'abandi nyine. Inzu yacu yari hagati y'izindi. Munsi hari inzu, haruguru hari inzu, ndetse no haruguru yazo hari izindi. N'imbere hariho izindi. Z'undi mu mama nawe baje gutwara abana biwe nyuma yacu. N'abandi nyine b'abanyamoko cyangwa se abakongo bandi bandi? N'abanyamurenge. Abaturanyi bose bari abanyamurenge? Hari hariho n'abandi b'abarundi. Yego. N'abandi b'abakongomani nyine. Ndabyumva tuba tugiye nyine duduce. Amoko atandukanye. Noneho mbone bahagurukije musaza wanje, sinamenye uko byagenze, barankurura hasi. Naje kureba mbona bari kunkurura hasi. Ndamiriza mvuze induru. Ndashaka nyine, umutima wari umbwiye ko ari abagizi ba nabi. Yego. Nshaka kwigwanaho kugira ngo singende, ngafata ibyatsi bakankurura. Nuko ndavuga ati noneho kujya baba bankurura. Ndangiza musaza wanje hepfo baramufite, bamuhambiriye. Ariko namwe ngo mavuze induru cyane. Noneho wari umufite aravuga, abwira uwari umufite. Mbese uwo wavuze induru, murakomeza mujyane, nimumurase tugende. Noneho musaza wanjye abyumva aravuga ati mureke, ntimugire icyo mumutwara, ngende mubwire ahaguruke tugende. Niwe babwiraga ngo bakurase wowe? Uwabo wari umufite, we yabwiraga umfite nyuma ngo ari ukurasa. Noneho musaza wanjye abyumve ko bari kuvugana gutyo, aravuga ati mureke, ntimugire icyo mumutwara, je mubwire ahaguruke tugende. Angereho arambwira ati haguruka tugende, ceceka ntusubire kwamiriza. Ndahaguruka bitabyakira nyine. Mbona nuko nyine byashitse, aba ni abagizi ba nabi nyine.
Nuko twame tugenda ubwo bari ko bankurura nari mfite igitenge n'urukweto urukweto rumwe rurasigara igitenge kirasigara nuko duhita tugenda turakomeza ico gihe ababyeyi mama n'abandi baturanyi byari bimeze gute noneho kubera ko twikera twari twageze ntitwari tukiyatumenye uko bya zabaye gusa baramije bahita barasa amasasu menshi cyane mu buryo twebwe twagiye tuhadutekereza ko wenda abo twasize bapfuye ni nk'uko byari bimeze ariko twe nta bindi twari ko dutekereza wenda cyangwa nta bindi twasigaye tumenya byasigaye biba yego baratujana hari nijoro nk'uko nyine muzumva ariko turagenda bakomeza kutujana je n'uwo musaza wanjye turagenda ntabwo twari ko tuvugana ariko kera nyine umutima wabyakiriye ko tugiye noneho hahise yanzamo indirimbo maze kubyakira kuko narako mbona ubwo wenda nsimbye runo rupfu rwo kuvuga ngo tiba turasiya ntidupfuye ndavuga ngo kubera ko umwana w'umukobwa murabyumva ndavuga ati nanone biracaguye ariko hanzamo indirimbo ndavuga ati iyo ndirimbo yaramfashije mu buryo ntamenye ukuntu mbivuga kandi abari nkomeza irandema nubishanzamo agace k'indirimbo kavuga ngo mubwire ibiremerere umutima ngo nubwo wavuga wongorera guzo sarabyumva yego none numva yanjemo cyane iyo ndirimbo ndayijana kandi ranumva ngize icizere ndavuga ati mana nubwo tugiye ndabizi neza yuko turi mu maboko y'abanzi ariko hari imbaraga ufite ziruta izaba ngaho kandi kindi uru rupfu ndabona ntabwo dupfuye muri aka kanya ariko imbere yacu hari impfu nyinshi tuturinde uturindire mu maboko yawe turagenda turara tugenda buraca ubwo ni mwembi gusa bahise bashorera yego turara tugenda buraca mu gitondo ijoro ryose yego bwarakeye mu gitondo nko mu saa mbiri baratubwira ngo turashitse ariko harantu ku musozi hatari inzu mwerekeje muzamuka imisozi cyangwa mwahaye ikibaya cyose cya plain bari kuba tuzamura nko mu misozi noneho dushika aho ngaho dusangaga nta nzu ntaki ubwo bari badufashe mu ijoro rya gatatu ubwo gaba baraca mu gitondo cya kane aratubwira ati ni ahangaha turicara bazanye ibyo kurya bazanye imishito y'inyama je ndavuga ngo sinza ry'inyama kubera ko umutima wese umbwira mbonye iyo mishito y'inyama kandi ni inyama bataze zigizige umutima urambwira ati ashobora kuba atari inyama z'inka inzoba ari ibindi bintu cyangwa ari n'iz'abantu noneho ndabwira ati ntabwo zarya inyama ntuzi ry'inyama uti yego ngo none urarya iki simbizi ni mwe mwanzanye muramenya icyo ndya noneho umusaza wanjye akanyicira ijisho kuragira ngo bagufite imbabazi wariye kandi ubwo nari mvuze ko icyo nyama zazirya ariko gusa yazo gusa arangira ati wowe urye niba aramuka batakwishe inzara irakwica ntaya sinageze no nyama nizo gusa zari ziriho bari bazanye nta bindi biryo byari biriho bahise bazana n'utundi dutsima ngo n'utwibishwaga turi mu bijangara baratuzaniye noneho nkarambwira ati none inzara irakwicira hano umutima ngatekereza ati si kuwundi badufite imbabazi ahubwo ngo inzara iratwica kandi tuhatubwira ngo turi mu rupfu mwari mushwetse si byari bimeze gute cyangwa se barabashoreye gutyo umusaza wanjye niwe wari warushwetse hakurya ntabwo banshwetse bazanye ya mitsima umwe arambwira ati noneho kugira ngo wenda inzara itaza kukwica ati uyu mutsima ni umutsima w'imyumbati mibisi itetse ati nimba uzi ujya imyumbati mibisi itetse
ura uragerageza ugumurumange gahoro gahoro uranywa amazi numva birakomeye ariko kubera yuko kera nako numva kujya ntabyo bikihari ntapete ntaki harambaye nyine kugira ngo batabona ko nanze natamiye nka kabiri birananira ndabyihorera tubaye gahongaho bari gushaka bagishakisha ikintu bavugana nabo mu rugo abo nyina nibo babishaka bakababaza ngese mufite ama nimero baratubajije ngese mufite ama nimero yo mu rugo tayo dufite ta telefone mwe mwajanye telefone ntazo twari dufite telefone yanje yari yazimye ndayisiga na yari iri mu nzu none batugezeho telefone iri mu nzu musaza wanje niwe wari ufite telefone ariko ngo bamuhagurutse yarayifite ihita ihanuka ntibayibona tugenda gutyo twemye nta matelefone dufite noneho baratubaza ngo se nta matelefone ntayo dufite ngo nta muntu n'umwe ngo ushobora kuba ufite namba yiwe ntabwo ati ntayo nari ngira namba y'umuhungu twakoranaga ku kazi noneho nayo kubera ko nikanze ntako numva ibyo bambwira ngo numva sinoyibona ndayishakisha mu mutwe ndayibura nuko baratubwira ati twasize nimero zacu twebwe ubwo niba kenera kuduhamagara baraduhamagara muri uwo mwanya babafashe bahise basigaye hari uwo bazihaye bahita baterera agakaratasi nyine aho ngaho hari abantu noneho bakomeza abo mu rugo baruhega barabahamagara hamaze guca nko mu masaha 8 hahamagare baravugana babahaye telefone turavugana bumvaga nyine ko tukiriho kuko natwe twari dufite ikibazo cy'uko ayo masasu yavugiye mu rugo aribo wenda ashobora kuba yaragize abahitana ariko ngo tubavugishe baravuga ngo nibazime twumvaga nyine nimba tudapfuye tuzosubira tubonane nabo hamwe n'Imana nyine tubaho ngaho mu buryo bugoye ntanzu yari iri aho ngaho ku musozi gusa cyangwa hari ku musozi hari ahantu nko mu kavovo kari mwakuzi hakaba nk'ibiti bikeya birebire ariko twari twicaye nko haruguru y'ibiti yari mu ndare y'umukenke bari bahatemuye nyine naho niho twari kutwicara ku manywa mukabona ni ahantu hameze gute ku manywa ni ahantu nyine ku musozi ubona ari ku musozi ariko nyine mu kabande hagati y'uturango ni nkiriya muri kiriya kirere cyo muri kiriya gihugu cyo hagati gutyo noneho haba hari uturango nyine twinshi twari hagati yatwe niho twari turi tubaye aho ngaho yego burije bari kuvugana naho mu rugo tibaba bumvikana mu buce kwa gatanu noneho bamenya ko leta iri kubyirukankamo bahita noneho batubwirira ubugome ukazubona uwo munsi niyo twari gupfa nyine mbona byahinduye isura bakatubwira nabi akanzagahamagara umusaza wanje bakamujyana nko hirya noneho ngasigara aho ngaho ariko numva umutima utari gutera nkavuga ati ku bagiye kumwica ntibagaruka barambwira ngo bamwishe kandi nje nako mbona ko batanyica nkabona ati baramwica njyewe ntibanyica kandi nkabona nyine niko gahinda nkadarumva birandemerereye pe hagira umwanya nkabona naje barampamagaye nkagenda nkamusanga bakatwicaza mu maguru yabo bamwe bakatuzunguruka badufatiyeho intwaro noneho nkaza mbona nk'aho uwo munsi nako mbona wabaye nk'umwijima utaraba nkabona bigoye cyane ariko Imana yari kubireba byose abigifiteho umugambi cyangwa se kugira ngo yongere kandi tubwire ko kiri Imana igikora ibikomeye kuko twebwe
abantu nyere tureba cyane bino bigaragara hari ibyo nubundi ziturinda bitagaragara ariko byinshi kandi bikomeye kuruta ndetse ibyo twabona yego no ariko twebwe cyane tugakenera bino bigaragara nk'ayo mpamvu none yabikoze kugira ngo yongere itwereke ko hari byinshi ziba hari byinshi ziturinda bitari na biriya cyane kandi kuki bishoboye ishobora gukora ibyo tudatekereza rambabari hari abantu ariko bambaza bakamaze ngo isi kunywa nkawe ngo ariko uku nguku ngo wagiye ngo urumarira iminsi yose ngo koko ngo umwana w'umukobwa ndagiye ati ibyo ntabwo mwabyumva kubera ko turi abanyamubiri ariko hari imana irenze abanyamubiri ikore ibirenze ibyo dutekereza n'ibyo twibwira turashobora kureba nyine wenda abantu sibabyumva bose habyumva wenda abafite imbaraga zo gutahura cyane imbaraga zimwe rero tugarutse ubwo umunsi wa na kane mwirirwaho wa na gatanu nibwo navuze ko byari bimeze nabi na gatanu ya nyine leta bitameze neza bumva ko leta yahagurutse bamererwa nabi cyane uwo munsi tubona urije ntacyo badutwaye ntibigize nako mbona ko nanone niba batatwica barabanza badutese wenda badukubite cyangwa babanze babaze uwo musaza wanje ariko ntacyo bamutwaye sorry noneho tubaye aho ngaho burije ngo haje kuba burakeye ntacyo badutwaye nkawe na niposho tuzuka ari uko hakimeze bikiri mu kavuyo kenshi ari abo gusa hari nko mu ika yabo cyangwa bari cumi n'umwe nabo bose bari bara taka yari hari ga ngo tuvuge ngo imbunde bafite ibikoresho bya gisirikare bari bafite impanga bafite n'imbunde bene ibyo ngibyo nuko tubaye aho ngaho niposho bwira ari uko bimeze twagiye kugeza nko mu masaha kenda ya niposho barikanga kuko bari kwaguma kwikanga nyine ko leta yabakurikiye turahunga batuzamura imisozi miremire cyane babakuraho badukura aho ngaho turazamuka kubera ko twari tugize iminsi tutarya n'ukuntu twari tumeze nje ndananirwa numva naguye umwuma kandi twari kutuzamuka hari ku kazuba izuba ryo ku mushashe rya saa cyenda ntiriba ryoroshye rikomeye cyane noneho bihuriranaga ari uko ngo izi gihe ntarya turi mu buzima butameze neza namananirwa kugenda n'ubundi iyo ngize ubwoba ntabwo usa ngenda iyo nikanze nzananirwa kugenda noneho ndananirwa pe narashengaza mbagira ngo ese nta mazi mufite mupeze mwe arangira ngo nta mazi bazanye ndicara ndavuga ati ndananiwe ntabwo nkigiye umwe wari inyuma yaje aravuga ntabwo tugusiga uri muzima tugiye kukurasa turasiga tukwishe tubone kugenda ariko ntacu byari kubimbwira kuko nako numva ko n'ubundi warabuzakiriye nkaza numva hanje yarangiye n'ubundi nkaza numva sinzi ibyo ahaye mbwira sinari ko mbyumva noneho uwabo kandi bari barakaye cyane wabonaga barakaye ako kanya cyane uwabo ahita aza mfata ukuboko arambwira ati ihangane ngo ufate ukuboko uzoze ugerageze ushinge ukuguru tugende gahoro gahoro n'ubundi mwakomeza kuganira mu giswahili mu giswahili amasura ukabona ni abantu ntibari bipfutse mu maso ntibari bipfutse ariko nyine urabona abakongomani ni benshi hari bamwe umuntu wabonaga ntiwamenya ngo uyu nguyu ngo ni uyu ngwe gusa bavugaga ururimi rw'igiswahili noneho uwo nguwo aranyihanganira pe akomeza kumfata ukuboko aranyihanganisha twari kutuzamuka ahantu haguye ku musozi wa mara ahantu himanga hari indare y'umukenke bakaba bagenda bahuta igiti cyaje kunyica mu kuguru ariko nta makuru namenye ubwo naje kubimenya turenze kandi nyine cyari igiti kitari gitoya
turarenga hejuru mu irango turaharara twashitse bwije turaharaye wabe mu irango ku musozi hari ku musozi kandi hari imbeho twari dutuye ku mushasha n'udusa n'abarenzi hejuru turakayura cyane ariko ndashima Imana ko tutagwaye marari asante Imana yaturinze byinshi cyane nuko turaye aho ngaho bice mu gitondo bamenya nyine ko bikanze ati dusubireyo barasa kandi badusubizayo dusubira hajya bari bari turahiriwe n'iyinga twarashitse baracumba umutsima wahurure bigeze bagendana amasafuriya n'ibiki byose barafite amasafuri acumba umutsima wahurure tuza kugira uhenya bawucumba ntibamenya ko hari ntibamenye ko harimwo umunyu bari batereye mu gapfuko kari mu ifu batereramwo umunyu umeneka mu ifu kwari bagitoba rero barabicumba niho namenye ko umutsima urimwo umunyu utazi urwenga bakazavuga ngo umutsima urimwo umunyu ntuzi ukomera waribuye hurure wari ukomeye cyane umutsima wahurure bazanye n'ibitoryi kubera ko ntavuzega ngo simpange inyama bazanye ibitoryi bidatetse bari bazi kugeneye banitayeho cyane bazanye ibitoryi bidatetse ndagerageza kurisha ariko kubera ko umutsima ari ngo umunyu mwiza ibitoryi bibisi bitanatogoteje ubwene w'inyoshi kugetotora ku giti kazikarisha bwari ubuzima nyine butoroshe noneho twiriwe gaho ngaho turaharaye mu ijoro ry'inga burakeye n'akazi rimwe turahiriwe wabe mu ijoro barasubira barikanga barikanze noneho bahita batumanura ntibatuzamura tumanura ahantu yerekeye ku Rusizi yerekeye nk'i Burundi sinzi ko mwahamenya ariko iyo misozi mwaka muzamuka ni sayidi zerekeye i Burundi oya iyo misozi twazamutse mbere ni jaruguru nyine iriya za Rurambo iriya za Murenge ariko noneho basuye kwikanga rya kabiri basa muri konera ijya mwaturutse kandi turamanuka noneho turara tugenda kandi buraca mu gitondo noneho nageze hamwe numva byanze mu ijoro mu ruho inzara numva kandi noneho mpita ngira stresse nyinshi kubera ko nari nzi ko abagizi ba nabi iyo batwaraga umuntu baba bamwerekeje ku Rusizi nako mbona ko tugiye gupfa ati bagiye kutwica Rusizi ni ukubatama tubagiye kuduta muri Rusizi ni uko muganira nabo ntimwababaze ngo ese ni iki mushaka twakize tubabaze ni iki cyane ni iki ati ni amafaranga ati bakeneye ifaranga dukeneye ifaranga ifaranga ntituzubona murataha nuko kugaba tujana gutyo bakakomezaga kuvugana n'abari nyine bashakisha none ariko nsigara mvuga ati mana yaje niwaguma leta niza kubera ko turi mu maboko yabo kera iraza kutugeraho kera batwishe noneho nkaza nsigara nsenga ati mana basi leta kandi ari wari ubutabazi ariko nkaza mbona kandi ni nkaho harimo urupfu rwacu nkabona nibaza baraje kutugeraho batwishe ubundi niko bari kuhatubwira leta yo niza bararasa isasu rya mbere rya kabiri nimwe turirasa tubone gutangira za gahunda zacu nimba duhunga nimba duhangana nabo nuko tuba turagiye ngaho ngaho turahashitse kandi ubwo batumanuye nyine twaraye tugenda ngo tuhashike twashitse nko mu saa kumi n'imwe bwa buca hari ahantu hagoye hari mu mikuku irimo amazi zitembamo amazi harimo umubu ku manywa umubu waraturiye kugira ngo none n'ibindi bitangaza byabaye tubaye aho ngaho ubwo ni kwa kabiri mwirigwa twirigwa aho ngaho
ariko ari gukurikirana amakuru noneho bakavuga ati turi kuvugana nabi wawe baje uwo munsi nyine baje no kunjana hari bamwe bari basigaye kumusoza abandi turi kumwiyo mu mukuku baraza baranjana ngo nize nje kuvugisha bimuhira ngo ko baravugana nabi muhira bakabwira ati si dukomeza kuvugana namwe tutaramenya ko abantu bacu bahari bakiha bahumeka baruhe baraza barampamagara ngo nize nje kuvugana kuko kubera ko arinje wari ufite ubwoba bwinshi bari kwakenera ko arinje uvugira kuri telefone kugira ngo bagaragaze ko bikomeye kandi nari mbufite musaza wawe siyo mukuru musaza wanje siyo mukuru kuri wowe mukurikira rya kabiri noneho tubaye gaho ngaho baje kunjana ngo nize nje kuvugisha abo mu rugo turavuganye bumva ko ntiyari barambaza ati se rwo arahari tinya arahari nuko tumwihangane nubwo nyine bigoye ariko mu mwihanganye ngo natwe ntabwo twicaye wahaye umwanya waratubwira ngo ntituzamuke tuve iyo muri uwo mukuku kuko ariko wumva ko nyine amafaranga ashobora kuboneka turagenda uwo munsi tibyakunda uce turara ahantu ariko hari nko ku muhanda uce mu gitondo tuzuka kandi tugenda tuzamuka dusubira nk'igihe twari turi imbere ariko ari inzira nyine zo kugira ngo bazoruhe bahure na baje kubareba twiriwe tugenda ubwo na gatatu naho ntibyakunda ku manywa ko bahura tuza guhura nabo nijoro ijoro rya na gatatu nkarya yari indi ngo twagiye mu nyine twari twenyine icyumweru noneho tugereyo hamwe nyine bahamagaraga bo mu rugo bahise bamba telefone tingaye bavugisha ndabavugisha mbabwira aho turi baravuga ati mwihangane turaje baraza baheza amafaranga bahita basubirayo natwe turataha barahura live cyangwa babasize ahantu gusa barahuye twarahuye mwarahuye nabo mu rugo umubyeyi wacu nyine yayisaza bamubwira gute ntako bamubwiye gusa nyine bahise bamubwira ati ngaba abana bawe ntako twabagize hasigaye duha amafaranga hanyuma ngaba abana bawe bari uko baca ifaranga zingana gute batangiriye ku giciro kirenze $15,000 yacitse nukuri $15,000 yego baramanuka ni nka kujyaga kuhashingura nk'uri kugura inka kugurisha inka neza ariko nyine bakazavuga izo faranga akavuga ati aya ni amananiza ariko amaherezo bazaruha batwica ukumva ari urwitwazo baza kukumvikana baramanuka bagera ku $10,000, $7,500, $5,000 baza kumvikana $4,000 by'idolari hanyuma se iyo leta yari birimo koko cyangwa n'ubundi leta yakoze uko ishoboye yari birimo yaragerageje uwo munsi tugenda baradukurikiye nyine ntibabona ati bari bazi aho baciye nyine bagerageje uko bashoboye ntibyashoboka n'uwo munsi nyine abantu batatse nawe yaragerageje nyine ntibyakunda nyuma nibwo umunsi tugaruka leta nyine yakumye ubundi abasirikare hari ukuntu kwabo nyine babikoraga twebwe tutazi nshobora kugira ngo baracecetse ariko badacecetse nk'uko umunsi tugaruka twari tumaze iyinga wenda abantu nta cyizere bafite ko hari icyo leta iri gukora ariko naje kubona mbona ko ntabwo bari bicaye bari kubakora kubera ko umunsi twashitse bahise babatera aho bari bari barabafata se baje gupfa na wenyine nyine ifoto bari kuyitesha ku mbuga yego nza kubona n'umwe nyine wari udufite muri abo ngabo n'undi baramufashe gutya nabonye bari kumukubita ubona uzi nawe wabonye muri abo naramubonye
urumva leta yakoze uko ishoboye ndetse naherenganya gusa habaye Kongo yacu yabaye nk'abavandi benshi birarenga nyine birenga urwego bigera ku rwego rwo hejuru none se sister wenda plane waru imaze mu minsi itari mikeya nkeka ko atari mwe ba mbere bari bashimuswe nimba ntibeshe ari abandi benshi nagiye numva umutekereza kubiterwa n'iki nje uko mbitekereza ntabwo mvugira wenda abantu umuntu agenda atekereza ukwiwe undi agatekereza ukwiwe nje uko mbitekereza hariya nyine habwo ubwo bwizigana bibwo gushimuta abantu ariko cyane ni bene abakeye kubera ko wenda hari uba wagejeje ku munsi akaba yobigenderamo nyine agapfa hari n'abandi bagenda bakagaruka hari abagiye mbere yanje bagarutse hari n'abagiye nyuma yanje naho bagarutse kimwe n'uko hari abagenda bagashoka nabica koko yego hari abagiye nti bagarutse mbere yanje na nyuma yanje hari n'abandi babigendeyemo nyine hanyuma wenda nguciye mu ijambo uragaruka kuri ryo rugiye kuvuga bibanda cyane ku banyamurenge cyangwa n'abaturage bose batuye muri ako gace navuga ko ari abaturage bose muri abo wagiye wumva bashimuswe muri abo bapfuye mu bagarutse bose harimo n'andi moko atari ubwoko bw'abanyamurenge harimo n'abandi bashobora kubona gusa wenda hari mu ifaranga ari nk'umuntu ufite ifaranga yaba ari umukongomani gusa atari kuvuga ngo ubwoko bwacu yaba afite amafaranga akaba ari cyo bamujanira noneho kugira ngo babone amafaranga ni abantu baperereza bakamenya ngo uyu muryango cyangwa aba bantu bafite ifaranga tubashimuse tukabona ifaranga je nkabona ko warumbajije ngo ese mutekereza tekereza ko biterwa n'iki yego noneho kirage gucacu cyagize intambara nk'uko nyine abantu bose babizi kibamwe akavuyo Kongo yabaye umwe akavuyo kenshi k'intambara habamo n'ubukene bwinshi noneho hari n'abantu baba bafite n'ishari hariho n'abandi baba bashaka wenda sinzi nk'inyungu zabo yaba afite wenda udufaranga tuba nk'udufatika akaba yo kira ikintu runaka kugira ngo aburizemo igihugu cacu umutekano kandi buriya ifaranga ufite ifaranga uwo ukoresha uwo ushaka gukoresha wese wamukoresha kubera ko hariho ubukene bw'amafaranga hariya abasore benshi wasangaga bicaye nta kazi ntaco bakora abagabo nuko n'abagore nuko usibye guhinga nta kindi cyari hariho n'abandi badahinga bakabaho gute badakora muri ubwo buzima nyine bahinga bafite ibisarurwa bacuruza nyine niko kuko nakubwiye habaho umuntu ushaka kubakoresha abafatisha vuba kubera ko abitiza kubera ariya amafaranga kubera ubukene buba buri mu gihugu akabafatiranya mu rwobo kubera inzara hakabwo nyine bakora ico gikorwa co gushimuta abantu nimba babonamwe ifaranga nyinshi akakora ico gikorwa co gushimuta abantu bakaza babona amafaranga sini nkuko mbitekereza mbese ni nk'icasha ari umuntu aba atekereza agafungura iyo ni business aba yafungura ishinge ku mutekano mu kigo cyacu gifite uwo tekereza kugenda ashimuta abantu akagenda bashakamo amafaranga ntangaruka mfite leta ntizambona ntizagira gute akabikora ari akazi business so abo bakaba ari abakozi baba batumwe kuvuga ati muze hano kwa runaka murafata uyu muntu birumvika umaze kubona ababyeyi muvuye mu maboko y'amabandi cyangwa se y'abanzi kuko wabivuze ndetse mu maboko y'urupfu ushikiriye amaboko y'umubyeyi ubonye umubyeyi wawe ubonye abavandimwe mwabyakiriye gute by'ukuri aho ngaho byaraturenze kuko nabivuze mbere umuntu azagira ibyishimo byinshi ukabura nk'ukuntu wabicuranurira uwundi ngo abyumve cyangwa nk'ibintu biri mu mutima ukazawumva n'ibyinshi mu mutima ariko kugira ngo ubivuge bikagorana twarishimye ageze mu rugo numva birandenze twasanzemo
abavandimwe urumva nyina abantu ari habuze abantu babiri mu rugo rumwe byari birenze umwana ego umwana wa Yesu uhagarara wose habe no mu moko yandi bahise babyumva nyine abantu bose ntabwo kuriya ntabwo ari babi cyane rwose harimo abeza nyine harimo n'abandi babi mu moko yose niko bimeze rero umwana wose wari wahagaze ni kako novuga nkuko twashyitse mu masaha atanu bari bagize icyumweru cyose abasore bazabaza kuhataramira bakava nko mu masaha atanu bagataha hakaba n'abandi baharara abamama bari baraje bamwe bari bihanganisha yego abapapa hari data wacu yavuye ibukavu araza kuva umunsi twagiye kugeza tugarutse yarari aho ngaho nyine ari kubikurikirana bamwe akwava uvira abandi za kamanyura bakaza bakicara aho ngaho byari bigoye nyine ubwo twashitse twasanze harimo abantu benshi harimo abamama harimo abasore nashitse mbona perezida wanje wa korari niwe ngize ishavu nushaka kuba ko ari wo kukumbura cyane n'abantu bose ariko cyumva akabona perezida w'ikorari gusa nyine abantu bose nawe ko bakumbura ariko ukuntu nashyitse abariho mbona numva nyine igize n'ishaka nkaho uri inkingi ya mwamba muri iyo korari cyane oya ndi umuntu usanzwe ndi umukorari gusa usanzwe amakuru avuga ko ari conductrice y'iyo korari uraza no kuduha kuri iyo korasi ya ndirimbo bavuze ngo yakujemo turaza kuguha umwanya uririmbe nabyo n'abandi nyine twakorana muri jenese twagiraga gurupe nyine ya jenese babonye nyine numva birandenze si no kugira uko byari bimeze abantu barishima twashyitse bamwe bahita barira nyine kubera ibyishimo ariko abantu twari kumwe b'abagabo bo pamudogo wari uvuye bukavu n'undi pamudogo nyine twari duturanye wo kubyegera bahita babwira ngo ntibarire bareke kuvuza induru barikaza barareka ntibarira ariko byari bigoye ubwo twari dufite ishusho nyine y'abantu bavuye mu gihuru inzara yarakubise twaragenze cyane icyo gihe we naherutse umvuze ngo akarato kamwe kahise gatakara warisereri hari mu mishugi hayigenda inyica iyo minsi yose wagendaga nta kirato twageze hamwe bampa kamambiri yaho bene ya mazi barayimpa ndambara barayintijije bantiza n'ikoti ry'imbeho kuko nari nambaye agashati yantiza n'ikoti ry'imbeho hanyuma rero mumaze gushika na kumuke ukiririye n'iki cyane wumva uravuga ati uko biri kose sinkigarutse mu rugo napfuye byarangiye n'iki bihe bintu bakutekereza cyane eee nako maze ngatekereza ko napfuye ariko nako ngera nkumva icyizere cyo gutaha kuko rimwe nabwiye umusaza wanjye yarambwiye ngo yararyamye ari umunsi w'iyinga noneho twari turushe arirambika arasinzira ni nko guhunikira nyine ntabwo ari ugusinzira umwanya mbona arabadutse ati ndose twatashe mbese urosike ati mbonye turi kuririmba mu ikanisa twadushima abantu baba bashima yarusa indirimbo ivuga ngo mana si rimwe kandi si kabiri twabonye neza yawe noneho ngo buce naje ndaryama hari ku manywa ndabwira ati ariko tuza mbona ko tutazapfa tuzatatse sindaryama ngo ndote twapfuye ubwo mwabaga muri kumwe buri gihe twabaga twicaranye tukaguma tukaganira yamaho kuba ari bamushwetse bataka imushwetse bamushwekaga nijoro tugiye wenda habaye nijoro iyo bwiraga nicyo gihe bamushwekaga ariko ku manywa bya bindi bya gikongomani rukomanda amaboko inyuma noneho ngo ndyame naje bukeye mbona turi kuririmba mu ikanisa twatashe
ndirimbo ivuga ariko nabirose nabanje gutekereza nari nicaye nakazaba umwe nyine ngatekereza nkavuga ati se ubundi tuzataha cyangwa kuga numva amafaranga bari gusaba ari menshi nkavuga wa natekerezaga n'ubushoboza byo afite ubundi senzi ko tuzataha noneho ndashaka ndatekereza subira iwawe umubiri ndavuga ati ubundi kuntu mba nicaye hano hagati kandi icyo gitekerezo cyaraje pe ukuntu nicaye hano hagati y'aba bantu bangana gutya si ba muyomba si basaza banje si ba data wacu ariko ino minsi yose numva bwihebwe nko kuza noneho ndabireka nyine ariko nyine nibushe mbitekereje ndabyihorera ngo habe umwanya ndaryama ndasinzira ngo nsinzire mbona ndi kuririmbana n'abaririmbyi bacu nyine twaririmbanaga mbona turi kuririmba indirimbo mbivuga ngo ko ngiye kuyibagirwa ntaturaza kuyibuka ndaza kuyibuka ndaza kuyibuka ariko nyine numva bindemye umutima cyane numva bindemye umutima ndavuga ati ntabwo tukibaye nta kintu wigeze utekereza hari igihe nanjye interahamwe zigeze kumushimuta mu mikenke urahaza yego uzumva cyangwa urahageze mikenke narahabaye urahabaye mikenke ahantu bita ku gaturigwa urahaza ku gaturigwa werekeje ubwiye za karingi urenze cya isambu demirikenze interahamwe zigeze nanjye kuhadushimutira ziradufata kuva saa mbiri za mu gitondo zigeze kuva saa munani mu bintu byinshi natekereje kimwe cyako kiza ku isonga kwari kuvuga ngo isuku mpfuye ndashatse mwe gusa ibintu ntizabayeho kuko narahurutse ngo nshime mu ikanisi aho nari nasengeraga mama wawe ngo uyu munsi turagushingira ibitekerezo nk'ibyo ntibyari ko biza avuga ati mpfuye gute ku isi serije ikintu ntabwo nagitekereje no umusaza wajye ni umuntu ufite urugo n'abana afite abana batandatu mukurikira irya kabiri noneho njyewe sinabitekereje ariko byibuze nka we wenda wari ufite urugo ufite n'abana yakatekereza isuku size abana kwiriye naje nakubwira ati basi iyo njyewe bari bishe kubera ko njyewe nta mwana mfite ngo azusigara aripfa mugenje ntabwo ntekereza ukuntu mpfuye ntawe nsize none wakoresha ko upfuye utyo ariko nyine imana ntiyari gukunda ko mpfa nyine nta cyane zari mu mugambi wayo kabisa hanyuma rero turi hafi gusoza ikiganiro cyacu nyuma yabwo ni iyihe porosesisi yakurikiyeho umutekano mwahise mukomeza gutura aho mwari mutuye mwizeye umutekano cyangwa n'ubundi mwabonye ko ibintu bikomeye muravuga ati biswa reka dutahe duhunge twahise twimuka njye nabanje gusigaraho kubera ko nari mfite gahunda zo gucika cumi kunda muri kongo cyane sanasubirayo vuba asante ndi gushaka n'umugabo wo muri kongo iyo wamara akakugarura ino se akangarura ino sinasubirayo ngo angana nyine cyangwa uranamufite tubwira amakuru gatwitewe n'ikirori tuzakitaha njyewe kwa nahawe nyine muzabibona ni mwiza nzatumira abantu rwose umbwiye urubunga tv kwa matumanuka tukaje muri ubwo bukwe cyane waruvuze uti musaza wawe iyo ngo yari mutekereza sinzi icyo wari ugihuye yakwembwira ngo ese ngo uku nguku ngo apfuye ngo abana be batamubonye ngo basi ngo bamuherekeze kuva nyine ni ikibazo tuguye kumva ngo katekereza ibiri hejuru cyane tije tani byo nari gutekereza kuri ibyo ngibyo hanyuma sisita mwebwe mu rugo waruvuze ati mu rugo bahise bimuka abandi baturanyi mwari muturanyi aho umutekano niwe bagumye kuwizera baratura gusa oya noneho twe twahise twimuka nka mbere abantu bagituye ab'iwacu barabanje baragenda kuko nasigaye mfite gahunda yo kuvuga ubutumwa
n'ubu ni nka mfite deni nari navuganye n'abantu bavira hari umuntu twari twavuganye aja kunsabira muri kadese uvira ko nzagenda yo gutanga ubuhamya noneho hakomeza kuba umutekano mukeye mu nzira ahungaho iwacu nibwo nyuma bashimusa abandi bana twari duturanye nyuma yaho umwana w'umukobwa na karumuna kiwe gatoya barabajana mbona nyine hagumye kuba umutekano mukeya baguma kunsakuriza wasigaye aho ngaho none ndore ibintu nk'ibyo ndavuga ati imfane z'abantu ziza zibura tureka ngende ubwo nyine imana izamenya ibindi bizakurikiraho ariko nako numva ko ari ideni nzanye rikomeye nuko nanje ubutumwa burabageraho yego murakoze cyane ariko noneho numva nyine ko byakomeye mpitamo naje kuza ndaza maze gushika mu Bugande hakomeza kuba umutekano mukeya iriya aho twavuye abantu bose nabo barahava barahavuye baratatanye kimwe n'uko abandi bose nyine bagiye batatana hari abasigaye za Kamanyura hari abagiye mu Rwanda hari abagiye Burundi hari bene uko nyine gushaka ubuhungiro yego inshuti yanjye pole sana turakwihanganishije cyane kuri ibyo bibazo ntibizoroshe mu by'ukuri yego zananiza gusa no kuvuga ngo umuntu arazindutse uvuye mu bijombo ugiye buvira kugenda gutya kandi ufite nk'intego nyine ikujyanye kumvura rushura apfuye noneho tekereza iyi ngagi yose ugenda umunsi ku wundi kandi n'ubundi udatekanye ntibiba byoroshe rwose pole kandi nanone turashima imana by'ukuri yakoze umurimo ikongera ikabagarura ibintu byo ni ibirungu abantu amafaranga bayashaka bakongera kandi bakabona n'andi arenze hari n'ibyo 2015 nk'iyo bavuga ngo mpaka babizanye ntabwo byari bifite ubuzima bwanyu abantu no kwiyambaza niyo leta ariko ifaranga zikaboneka igikuru n'icyo imana yakoze ikaba ku ruhande by'ukuri turabishimira imana cyane hanyuma rero tusoza ikiganiro cyacu ndagira ngo nimba hari irindi jambo ufite riri ku mutima warivuga kugira ngo tugane ku musozo sawa murakoze cyane ijambo numva riri ku mutima wanje ni ukugira ngo cyane cyane ubuhamya ni ukugira ngo duhamye imana yacu twamenye ko ari imana ikomeye kandi imana tutomenya kuvuga imana irenze sinzi uko nabivuga imana irenze uko mpamba ivuga irenze n'uko wewe wabyumva irenze n'uko undi wabyumva n'uko bitekereza n'uko ashobora kuyivuga yego hari ushobora kubivuga tukumva yabivuze cyane ati none uriya ni wavuze imana ariko irenze aho ngaho ashobora kuvuga kuko turi abantu imana irabirenze kandi tuba tuvuga bukeya nyine nk'ujya muri rirenze imana ikumva cyane ndashimira abantu bagize icyo bakora abapfukamye bakadusengera kandi narabibonye twaragarutse mpamagagwa n'abantu benshi abantu ntazi nakiriye amatelefoni y'abantu bari kumpamagara tutigeze kuvugana n'ikindi gihe aho ngaho sinubona icyo mbitura imana yo mu ijoro ibahe umugisha abantu bose abapapa abamama abasore ab'abahungu n'abakobwa babashije kugira icyo bakora n'abandi bo mu yandi moko amoko yose babashije kumva izi nkuru bagapfukama bakadusengera bakagira n'icyo bakora bagatanga umuntu akima ibyiwe yari afite poroje zo gukora akima ibyo bintu byose kugira ngo nongere mbeho icyo kintu nge gitekereza nkumva kirandenze nkabona ati si ubu nakora iki nzakora iki kugira ngo n'ishuri ibihwanye n'ibyo abantu bakoze cyangwa se imana yakoze kumva birandenze ariko nta hindi muri ibyo ntibyo aravuga ngo nta yindi ndirimbo uretse kuvuga ko yesu warakoze yesu wagize neza yaduhaye ubuzima ahora twitangira ahora turwanirira rero iyo mana ndashaka kubwira abantu ko iyo mana ari imana nyayo
Imana yabasogokuruza Imana yabadata kugeza kuri twebwe izakomeza ibimana kugeza yego gintase naje ariko ni Imana izahora iteka ryose kandi narayibonye abantu baba bafite ibibazo bafite bwihebe barindiraho Imana ntize yihutiraho ariko kandi kora ibintu birenze ibyo dutekereza urakoze cyane nzukuri urabivuze kandi ubutumwa burimo burumvikanye nuko mu bibazo byose abantu tugenda duhura nabyo Imana irahari nk'umutabazi wacu abantu bazakomeza babe hafi rwose turashimira umuntu wese wabigizemo uruhare abasenze abatanze umwanya wawe ku bwanyu mu by'ukuri bagize neza kandi nico abantu babereho umuntu abereho kugira icamarire undi nico cyatumye Imana iturema ikadushira hamwe isi nini Imana yari kugendera mu mwe ikamusha mu gihugu cy'undi muciundi muciwe ariko Imana yabonye ko ari byiza ko abantu begerana kugira ngo no mu bibazo nk'ibi tuzadufashanye abakongomani abanyamurenge abantu bose muri rusange rwose tuzatubwira umutima wa kimuntu tubane hafi kandi dufashanye turagushimiye ku mwanya wawe munini uduhaye kandi tunashimira n'abakunzi b'Urunga TV bakomeje kudukurikirana rwose muri abagaciro cyane turi kubera mwebwe hanyuma rero kuri mikoro mwari kumwe na Cyubahiro Alexis b'Urunga TV nakagaruka shalom shalom.